Get your gentleman out home! Chichiro, Muraho, Murahoneza. Murakoze cyane. Mureke mbabwire ibindi. Chichiro. Chichiro, mbona muzi cyari vuze. Ahantu hatari amatungo ntabwo haba icukiro. Ubwo icukiro nibishaka kuvuga ubukire bw'ahantu hari amatungo. Ubwo amatungo yarahoze, ubwo ni inka. Hanyuma ubu ngubu zigomba kuba zimaze kugwira, aribwo biba bikiba Kicukiro. Maze rero ndishimye cyane kuza ngo tuganire, ngo mbasuhuze, ngo mbashimire, hanyuma tujye n'imigambi. Imigambi y'ukuntu dukomeza kubaka u Rwanda ariko dushingiye no kukubaka Kicukiro. Kicukiro rero, Banyakicukiro, ibintu ni byinshi. Iyo ugiye kureba umujyi n'agace ka Kicukiro, ubundi uko bizwi kera abantu basangaga umujyi, ariko ubu ngubu umujyi usanga abantu. Ubu Kicukiro ubwayo imaze kuba umujyi, ntabwo abantu bakiva aha ngo bagombe kujya aho bita umujyi hagati yawo, ahubwo umujyi wabasanze hano. Ibyo ni amajyambere. Umujyi iyo ugenda ukura usanga abantu aho bari, ni ukuvuga amajyambere. Kicukiro, amashuri, amashanyarazi, amavuriro, imihanda, inyubako. Mvuga iki ndekiki? Biracyaza. Ibyo dufite turabiteza imbere, n'ibindi biduteza imbere biracyaza, biri imbere aho tujya. Ni nacyo iriya tariki ya kane y'ukwezi kwa munani ivuze. Buriya itariki ya kane y'ukwezi kwa munani muzi icyo bivuze? Ni vitesi. Abari hano muzi gutwara imodoka? Umaze gufata umuhanda neza ugeze aheza wihuta. Ongera vitesi. Ubu rero
Iri ya tariki ya kane ni ya vitesi. Hanyuma banyamuryango mwese muri hano ko muri benshi ndabashimira uko mwaje buri wese mu bikorwa by'amajyambere cyangwa se muri uko gutora ariko cyane cyane dukoreye hamwe tukihuta tukagera kure turashaka kugera kure turashaka kugera kure nta usigaye inyuma twese tugomba kujyana sibyo nufite intege nke tukamufata mu nkokora tukamuzamura sibyo abari mu zabukuru tukabasindagiza tukagera na kure nabo abatoya tukabaha amahirwe ahagije kugira ngo batere imbere kugira ngo duteze imbere igihugu cyacu dushingiye ku mbaraga z'abatoya ndetse dushingiye no ku bumenyi n'inararibonye ry'abakuru bacu sibyo rero hari uburyo bwinshi bwo kugera kuri iyo ntego uko bivugwa uko bikorwa nabyo ni ibindi kuko buri wese ashobora kuza kukubwira ko aho ngaho dushaka kugera nawe yabishobora kandi bafite uburenganzira ariko twese dushobora kuvuga ko twahagera ndavuga abafite uko dushobora kuba dutekereza gutandukanye ariko rero iyo wahageze ugomba kwerekana ibikorwa n'inyungu abantu babivanamo ibikorwa n'inyungu abantu babivanamo FPR inkotanyi yarabyerekanye ariko icyiza cy'u Rwanda nuko FPR muri uko kubyerekana itakoze yonyine yakoranye n'abanyarwanda bose nabo bagira uruhare rwabo niyo baba batekereza bitandukanye n'ibya FPR sibyo niyo mpamvu ubumwe bw'igihugu cyacu ntabwo ibyo bindi twabigeraho tutabugendeyeho tutabukomeje ubwo bumwe nivuga ngo twatekereza ku buryo butandukanye twatandukana ku mpamvu zindi izo arizo zose ariko iyo bigeze kubaka igihugu hari aho duhuriza hari aho dukwiye kuba duhuriza ni nayo mpamvu ngira ngo mbabwire kandi mbona umwanya wo gushimira imitwe y'amashyaka ya politiki mu gihugu cyacu yadukundiye akavuga ko
ashobora kuba afite ibitekerezo bimwe cyangwa inzira zaba zitandukanye neza FPR Inkotanyi ariko bakagera aho bakavuga ngo ariko urabizi uko ibintu bigenda no muri buriya bufatanye twatangiye kuva aho twatangiriye buriya bufatanye n'ibikorwa byavuyemo twaranyuzwe twarabishimye kandi ndetse twabigize mu ruhare tugira n'inkunga yacu dutanga aho ibintu bigeze muri kwakubaka umusingi kuwukomeza no kubakiraho inzego zizatugeza kure baravuga ngo uko tubona leka dukomeze urugendo hamwe uko twabitangiye kuzageza ikindi gihe tuzongera tukareba niba ari ngombwa ndabashimiye rero ndabashimirira abo bayobozi abo bayoboke bayo mashyaka y'imitwe ya politiki umunani twafatanyije nayo ndetse ndashimira n'abandi bari mu nzira nk'iyi turimo muri iki gihe nabo tuzaba turi kumwe itariki enye z'ukwezi kwa munani kandi tuzabona umwanya wo kubaha ijambo bakajya baganira namwe umunsi ku wundi abayo mapariti nabo bakivugira mu mwanya washize mu Bugesera twari kumwe n'umuyobozi wa PR n'abandi ariko wa PR ni wafashe ijambo aravuga ubwo butaha uko tugenda n'abandi bazabona umwanya niko abakorera hamwe bakora murakoze cyane kandi uko muri hano abenshi muri mwe nabonye mukiri bato cyane n'urubyiruko n'urubyiruko abenshi urubyiruko n'imbaraga nyinshi cyane n'ubuyobozi bw'ibikorwa byose harimo n'ibya politiki n'ubuyobozi bw'uyu munsi n'ejo hazaza ariko urubyiruko rero ntabwo gusa ruhinduka imbaraga gusa ntabwo ari gusa ntabwo bipfa kuza urubyiruko bivuze ko rurerwa rurarerwa rugira uburezi bakiga bakamenya bakigishwa n'amashuri ariko bakigishwa n'ibyo babamo uvuga uko mukura ugenda mwiga amashuri mugira ubumenyi ni nako imiryango y'ubwoko bwose harimo n'umuryango w'igihugu igihugu kirarera bashaka kubaha ibishoboka byose amahirwe cya mbere ni amahirwe hanyuma hakajyamo n'imbaraga zanyu niyo waburerwa habaho n'imbaraga zawe ubwawe
gushaka kumenya gushaka kwifata neza kwifata neza kugira ngo ugirira akamaro n'igihugu cyawe n'abawe rubyiruko rero turifuza ko twakomeza inzira yo kwiyubaka kubera ko muri umusingi w'igihugu cyacu ibyo tunyuzemo muri imyaka ishize ibyiza bimaze gukorwa tukabishingiraho mukabirinda ndetse mugafasha kugira ngo n'igihugu kigere no kubindi byiza imbere nimwebwe rero uyu munsi muravugaje n'abandi bari hano ejo nimwe dutegurire rero ejo hazaza no muri ubwo buryo sibyo imbaraga zacu ubumenyi bwacu ubushake bwacu ubumwe bwacu budufashe kwiyubaka dukomere twubake ibiramba dukomeze tubyubakireho aho kugira ngo hagire icyaza ngo kibisenye sibyo bakicukira turi kumwe abinyuma hariya turi kumwe muranyumva tuzaba turi kumwe itariki enye mu gitondo kare umurimo nawo turangize kare izuba ritaraba ryinshi iryo twose uyu munsi rirahagije itariki enye nta mpamvu sibyo hanyuma rero ndagira ngo ndangize mbasaba ubwo ni ibintu bibiri byihuse icya mbere kuzanoza ako kazi neza itariki enye z'ukwa munani icya kabiri imikoranire myiza gukorera hamwe nk'igihugu nk'abanyarwanda bose ntawe dusize inyuma amajyambere umutekano n'amahoro dukomeze tubihindure umuco wacu w'u Rwanda dukorana bitari neza hagati yacu gusa ariko dukorana n'abaturanyi n'abandi banyafurika ndetse n'abandi ku isi hose sibyo murakoze cyane rero mugire ubuzima bwiza mugire amahoro y'Imana.